Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje cyane. N'ubundi iyi ni Mos TV n'umuyoboro wanyu, nk'uko mubimenyereye ni umwanya w'ijambo ry'Imana. Ngira ngo mbabwire ihishurirwa Imana yampaye hirya y'ibyo twagiye tubona mu minsi itambutse bikomeye, ubwo nabasobanuriraga ibirimo bigenda bikorwa ku bakozi b'Imana. Narababwiye ngo hari icyo bita inyenyeri. Abantu benshi iyo bagiye mu myizerere yabo y'amadini n'amatorero bapinga bene ibi tuvuga, bagatangira kugenda bavuga bati ibyo bintu ni inzaduka, ibyo bintu muvuga, mbese buri wese abifata uko ashaka. Ariko reka mbahe iri jambo twifashishe Bibiliya. Ibindi bitari muri Bibiliya burya biba bimeze nk'ibinyoma, ariko ijambo ry'Imana ntacyo wahindura kuri ryo, kuko ni ijambo rizima rwose. Ndagira ngo rero dusome hano muri Matayo. Nzabaha indi mirongo myinshi, ariko muri Matayo ibice 2 n'umurongo wa 2 aravuze ngo umwami w'abayuda wavutse ari hehe, ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba, none tukaba tuje kumuramya. Twabonye inyenyeri turi iburasirazuba. Ndagira ngo mbanze nkubwire ngo umuntu wese cyangwa umwana wese uvutse aba afite inyenyeri ye, cyangwa se inyenyeri isobanura ubuzima bwe. Hanyuma aba bantu baroga, aba bantu bakorana n'imyuka mibi, aba bantu bacisha imbaraga mbi, batamba abantu ibitambo, batamba ibintu by'abantu, bakora ikintu bita kurwanya inyenyeri y'umuntu, kandi bo bakora ibishoboka bakamenya inyenyeri y'ubuzima bwawe ni iyihe, inyenyeri yawe cyangwa se icyerekezo cyawe, wenda kugira ngo ubyumve cyane ni ikihe. Hanyuma akaba ari cyo biba bakakirwanya kugira ngo udahagarara mu mugambi wawe. Rero abantu nubwo batajya babimenya, niba bwose dukomeje kubana, ndagira ngo nkubwire ko dushaka kuvuga amabanga y'aba bantu, ariko reka nje kubabwira inyenyeri ya mbere mu nyenyeri 7 bibandaho. Ariko izo nyenyeri 7 tugiye kuzavugaho reka nzisobanureho, hanyuma ntuzabure kwatendinga cyangwa se gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi, kuko ubu tuzahagarara nibura ari uko iminsi 7 irangiye izi nyenyeri 7 tuzivuzeho. Reka mvuge ko wowe utari wakora subscribe cyangwa se ukore share, ukore like na comment, jya ubikora rwose. Mujye muduha comment, mutubwire icyabafashije, mujye mutukorera like. Kurayikinga no kuvanga ibi bintu ndabikunze, n'abandi nabo mwe ni mubikunde. Share no kubisangiza abandi nabo bakabyumva, nabo bakabasha gukira bakabohoka. Ngere nkubwire ngo nge tuganira, nitwa Revera Pasteur Moise Sindayigaya. Nta yindi ntego mfite, ni intego yo kwamamaza Yesu akamamara. Kandi nababwiye yuko YouTube channel ngewe nkoreraho ntabwo ari YouTube channel ncuruza nshaka imibereho. Imibereho ninaza muri yo izaba atari yo ntego yanjye nyamukuru, n'Imana irabizi. Intego yanjye nyamukuru nuko ngewe nawe duhembuka, n'abandi bagahembuka bari hirya yacu, hakoreshejwe iyi miyoboro y'ikoranabuhanga, nk'uko n'abandi baryifashisha bakariryaza umusaruro y'ibyo bashaka. Nanjye rero mu muhamagaro wanjye mba numva nakorera Yesu, nkamuseriva, nkamutangira message nk'uko yampamagaye. Ndagira ngo rero izi nyenyeri tuzaganiraho, tuzajya tuziganiraho twifashishije ijambo ry'Imana. Ariko ndagira ngo nzikubwire, inyenyeri ya mbere ni inyenyeri y'ubwenge ku bana no kugera kure kwabo. Iyo ni inyenyeri ya mbere batwara, ari nayo tugiye kuvugaho uyu munsi. Inyenyeri ya kabiri ni inyenyeri y'urugo ruzima, batwara umwe cyangwa mwembi bagamije kurusenya. Inyenyeri ya gatatu ni inyenyeri y'imikorere mu bucuruzi, ugahora usubira inyuma, ushonga nk'isabune, abandi bakabona wowe uri gusubira inyuma, ubundi ukibona mu bihombo bitandukanye cyangwa se bidasobanutse, bikarangirira muri za cyamunara, cyangwa se ukisanga ahandi mu buryo nawe utumva.
mu by'ukuri. Inyenyeri ya kane ni inyenyeri yo kuramba mu kazi gasanzwe no kuzamurwa mu ntera muri ako kazi, ku buryo hari nk'umuntu w'umuswa mu byo mukora ubona uhora azamuka rimwe na rimwe hagahabwa n'intebe ituma hakuyobora maze ukavuga akakuvanga yivuye inyuma, wari umuhanga akitwa umuswa mu burundu mu bandi. Inyenyeri ya gatanu ni inyenyeri yo kwamamara no gukoreshwa ibitangaza bizima byera bivuye ku Mana, ahubwo bo bamara kukwiba iyo nyenyeri hakamamazwa ibitangaza bya pirate by'abadayimoni byihishemo amacenga asa n'umucyo ariko ari umwijima musa. Inyenyeri ya gatandatu ni inyenyeri yo kurama, abantu benshi bagapfa amarabira cyangwa impanuka. Iyo ni inyenyeri ya gatanu. Abantu basigaye bazi no gukoresha zimwe mu ndwara n'ibiki byose ibintu nk'ibyo ku buryo utamenya ikibaye rwose. Inyenyeri ya gatandatu rero ni inyenyeri yo kuzamura imiryango yanyu, ugasanga uhagurukanye viziyo nziza yo kuba wazamura umuryango wawe ku buryo mbese iyo nyenyeri rero barayiraha rwose. Nyuma y'iminsi ukazumva no kwita kuri bene wanyu ntacyo bimaze, ukumva ntacyo bimaze rwose, ukavuga ati ntacyo bimaze. Ubundi ugasanga warabihuzwe na bene wanyu nabo bakajya bumva bati runaka yarakize yarazamutse, ariko mu by'ukuri ibyo bintu bakabyumva mu makuru no mu mateka, cyangwa se ukahora ubigambira ariko ntugire icyo ugeraho bitewe n'uko inyenyeri yawe bayitwaye. Inyenyeri y'igikundiro tuzayifatanya n'inyenyeri y'ikibengukiro, tuyifatanye n'inyenyeri yo kugira amahirwe yo kuva hamwe ukajya ahandi. Ubwo iyo mvuze kuva hamwe ukajya ahandi, hari abantu bari bafite inyenyeri yo kuba bajya mu mahanga ya kure bakagira ibyo bakora bakagira ibyo bageraho, ariko iyo nyenyeri barayitwaye, abandi barayitwaye. N'ubu ngubu utifashe imbaraga zo gusenga ngo upfukame usenge, ntabwo bizagukundira, bizakugora cyane. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo Uwiteka yanyoboye ngo tuganire, hanyuma turaza gusoza dusengera muri iri jambo. Reka nze mbisobanureho cyane, kuri iri jambo riri hano. Ndumva ari ijambo riri hano ryavuzwe n'umwanditsi mwiza cyane ndamukunda witwa Dawidi, Zaburi ya 22 umurongo wa 20 kugeza 23. Aravuga ngo ariko Uwiteka ntumbe kure, ni wowe muvunyi wanjye, tebuka untabare, kiza ubugingo bwanjye inkota, icyo mfite rukumbi ugikize ubutware bw'imbwa, nkiza akanwa k'intare, warasubije unkura mu mahembe y'imbogo. Nzabwira bene data izina ryawe, nzagushimira hagati y'iteraniro. Imana iduhana umugisha. Ngira ngo iryo jambo niryo tuza gusorezamo dusengeramo, ariko icyo nashaka kubwira gikomeye ni iki ngiki cyitwa iyi inyenyeri yo gutwara iterambere ry'umwana wawe, cyangwa se umwana akavuka. Mwumvishije ko na Yesu yavutse afite inyenyeri ye. Mwumvishe ko barabaje bati inyenyeri ye twayibonye. Ahangaha kuki utibaza ngo bayibonye bati, kuki babonye iyi nyenyeri bakabona ko itandukanye n'izindi? Aba banyabwenge bari mu burasirazuba, ni gute babonye inyenyeri ya Yesu bakayitandukanya n'izindi nyenyeri, bakamenya ko ari inyenyeri ivuga umwana wavutse akavukira i Betelehemu? Cyambere byari byarahanuwe. Mbibutse ko nawe umwana wawe ufite ntabwo umufite gutyo. Bibiri iravuga ngo abana ni umwanda ukomoka ku Uwiteka, imbuto zo mu nda niwo mugisha Imana itanga. Tuze kubona uwo mwana yarabaye ikibazo ku buzima bwawe no mu muryango ngo wibwire yuko ariko Imana yabishakaga. Imana ivuze ngo imbuto zo mu nda niwo mugisha itanga, iba yiteguye no gutanga umugisha wo ku bana, iba yiteguye ko uwo mwana kubera umugisha akaba n'umugisha ku muryango muri rusange. Ariko iyo nyenyeri yawe iyo nyenyeri y'uwo mwana, iyo nyenyeri y'urwo rubyaro
bamaze kuyigira ikibazo. Ndi ku ijambo rivuga ngo inyenyeri y'ubwenge ku bana no kugera kure kwabo. Ugasanga umwana bamukoreyeho ubufindo, barangiza uwari umwana uzi ubwenge ukabona ari kugenda asubira inyuma, uwari umuhanga ukabona yabaye undi, umwana wumviraga ukabona yahindutse undi, umwana wari ukuze afite imico ahubwo agakura ahangana nawe, agakura azana ibyuma, ubundi agakura akubwira ati nziyahura, ubundi agakura abona abandi bagakura banywa itabi, kandi yari umwana wakuze neza, agakura n'undi ajya mu buraya, agakura ajya mu kigare, agakura ajya mu birara, ibintu utigeze witega ku mwana ukabona nibyo arimo agenda agaragaraho. Ukibaza ngo uyu mwana apfuye ati? Njyewe ubibabwira nababwiye ko ni pasiteri. Niba ubishidikanyaho ubwawe uzanyandikire nimero yanjye, usomye ikiganiro cyangwa ukinjira muri channel urayibona n'amazina yanjye, uzanyandikire, ndashaka kugusobanurira neza kandi ntabwo ushaka ko nzayambikubwira ngo bikurambire. Ibi bintu bigira ba nyirabyo babyumva. Ushobora kuba ubonye umuti wavura umwana wawe, ushobora kuba ubonye umuti wavura umuryango wawe, ushobora kuba ubonye umuti wagira icyo ukumarira, kuko byose bikizwa no gusenga. Ibyo ndabikubwira mbifiteho ubuhamya. Mfite umwana uba ari kwiga mu mahanga ya kure, ariko yari yarananiranye, nyina amunzanira kumusengera, yarambwiye ngo mbabarira usengere uyu mwana, narubanye nawe ubuzima bwanjye bwose n'uyu mwana. Iyo mbonye aho ari binyereka ko Satani yamaze gufata ubuzima bwanjye matekwa. Ndangije ndamubwira numva ntabwo Satani yafata ubuzima bwawe matekwa, kuko Imana igufiteho umugambi kuruta abantu. Arambwira ngo uva nkubwire, Imana narayisenze, ndi n'umudiyakoni mu rusengero, ariko iki gitero ntabwo nari niteze ko ari njyewe cyagiraho imbaraga bingana gutya. Ndangije ndamuganira, reka dusenge. Turapfukama turasenga, dufata amasengesho, dufata umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, dusenga amasengesho yitwa kuzenguruka no kubohoza inyenyeri y'umwana. Umwana ubu ari kurangiza amashuri muri Amerika biturutse ku masengesho twasenze. Ibyo twabisengaga yiga muri segonderi, nyamara yiga muri primaire yari umwana mwiza, akibana na nyina yari umwana mwiza. Nagira nkubwire ngo ukwiye kubanza kumenya intambwe z'umwana wawe, ukamenya naho yahumaniye ni hehe. Ntabwo ari byiza cyane kumenya cyane abamuhumanije, sicyo kibazo, kuko nubwo babikora ariko Imana imubohoye ibimuhaye ubuzima. Nagira nkubwire ngo umwana wawe hamwe no gusenga amateka y'ubuzima bwe yahinduka. Ariko wowe tuvugana, wowe unyumva, wowe uneze amatwi, nutabipinga ukabyumva bizakora ibintu bitatu. Icya mbere, hari umwana muzima ukifite ubuzima kugeza uyu munsi, ukeneye kubungabungisha isengesho byo kwatura, uvuga ngo icyo mfite rukumbi kirinda ubutware bw'imbwa. Izi mbwa z'abadayimoni ziba, ntimuze kugira ngo ndi gutukana, nibyo nasomye muri Bibiliya, ahubwo wowe wumva iki ijambo ry'Imana rivugana nawe, nurangiza ufata umwanzuro mwiza wo guhagararana n'ijambo ry'Imana, kuko Imana irashaka kubohora ubuzima bw'abana bawe. Imana ishaka kubohora ubuzima bw'abana bawe. Ushobora kuba uri umukobwa cyangwa uri umusore utarabyara, senga Imana utegure ejo hawe heza, kugira ngo urukingirwa baza gukomokaho Yesu azabigenze neza. Ushobora kuba uri n'umusore cyangwa uri n'umukobwa, ariko nawe uri inyenyeri yagabwaho ibitero, ariko Yesu ashaka kugira ngo akugirire ibambe, akubohore mu izina rya Yesu. Ushobora kuba uri kunyumva uri umubyeyi cyangwa uri umubyeyi w'umugabo, uri umubyeyi w'umugore, ndagira nkubwire ngo banza usobanukirwe iyo nyenyeri. Iyo nyenyeri bayitwara bate? Nabwiye ngo ni inyenyeri y'ubwenge ku bana no kugera kure kwabo. Umwana ugasanga yari umwana uziga akagera kure, agahinduka umunyembaraga hafi na kure. Iyo nyenyeri barayitwara, bazi kuyipapura, ugasigarira aho bakayitwara rwose, umwana agahinduka uwo hasi. Yari kuzaba umwana w'umugisha, yari kuzaba igitangaza. Iyi nyenyeri rero bayitwara bate?
bakoresha ibinyembaraga byabo, kuko akenshi baba barasabwa ibitambo, kandi iyo basabwa ibitambo byo mu rubyaro rwabo cyangwa muri bene wabo. Kuko basabwa ibitambo byo mu rubyaro no muri bene wabo, bahita bafata ya nyenyeri y'ubuzima bwa wa mwana we bakayisenyera mu babo, kuko ababo bameze nk'ababatanze. Bigatuma rero bahora bagenda bashaka, ntabwo batanga umwana n'ubundi babona ko ntaho yari buzigeze. Oya, bafata n'undi wa mwana babona ko afite viziyo, ariho ukuboko ko kugira ngo ibintu bihinduke. Uraza kumbwira ngo abanjye narabasengeye, yego, ariko Bibiliya irabanga bibutsa Uwiteka ntimugahweme kugeza igihe i Yerusalemu hazahindukira ishimwe. Ndeka nkubwire ngo umwana wawe atarahinduka ishimwe, uracyafite akazi ko kumusengera. Nibyo koko wamujyanye mu rusengero bamurambikaho ibiganza, n'izo mbaraga zimuriho kuko ziramurinda. Ni nayo mpamvu batamugejeje mu rwobo bamujyanagamo umunsi bamushakishagamo. Ariko ntugasinzire nk'uwageze i Yerusalemu kandi ukiri mu rugamba. Mwanditsi yaravuze ngo tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara. Yewe nshuti y'umusaraba we, abana bawe bari amahoro? Ese abagukomokaho bari amahoro? Ubu ntago nakubwira inyenyeri yo kubyara. Noneho hari abantu bafite ubugumba bazi ko hari uburwayi, nyamara ikimenyetso nguhaye wagiye kwa muganga, we n'umugabo wawe cyangwa we n'umugore wawe, bababwira ko mwembi muri bazima. Ariko kubera iki umwana ataboneka? Niyo nyenyeri, niyo nyenyeri batanga, barayitwara iyo nyenyeri y'urwo rubyaro. Kuki utari kunyumva? Ariko kuki udashaka kunyumva? Abantu rero mukunda kwizirika ku bintu rimwe na rimwe bitanafitiye imbaraga n'inyungu, biri bukwice gusa, biri butume ntaho ugera. Ariko ndashaka kubwira ngo we nkurikira wumva ijambo ry'Imana. Ibi byose mbikubwira kugira ngo umenye cyane icyo nshaka kuvugana nawe. Iyi nyenyeri y'ubuzima bwawe irihe? Inyenyeri y'urubyaro rwawe irihe? Kuki abana bawe bakura bahinduka abandi? Kuki abana bakura bahinduka abagome? Kuki bakura wa mwana wareze neza cyangwa se wahaye uburere watanzeho imbaraga agakura ahubwo ahinduka umwanzi wawe karundura, agakura yumva amabwire y'abataramwonyeje, abataramutanzeho ubushobozi, bakemera kubumvira kuruta wowe? Kubera iki? Nuko bamuyayuye, bamutwaye ya nyenyeri yo kwitwa umwana muzima uzagirira umumaro umuryango. Sinzi niba uri kubyumva, sinzi niba uri kunyumva. Ese ni iki wakora? Bibiliya iravuga iki? Zaburi ya 11:3 aravuga ngo mbese ifatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki? Arasenga. Injira mu mwuka wo gusenya dayimoni zose zinjiye aho ngaho, uvuge ngo guhera none angaruye inyenyeri y'ubuzima bw'abana banjye. Uhere ku mwana wa mbere uvuga mbaze nayo ugere ku mwana wa nyuma, uvuga ngo inyenyeri yo kwaguka kwe ndayigaruje, inyenyeri yo ku mwana muzima ndayigaruje, inyenyeri yo kuzaba umunyarwanda muzima cyangwa umunyarwandakazi ndayigaruje, inyenyeri yo kuzashaka urugo ndayigaruje, inyenyeri yo kuzubaka ndayigaruje, inyenyeri yo gutera imbere ndayigaruje. Ugaruze buri kintu cyose, ubikore rimwe, ubikore kabiri, ubikore gatatu, ubikore. Burya reka mbabwire n'ibindi mutari muzi. Mu buryo bwo gusenga no kuzenguruka uba ugomba kubikora gatatu, bifite icyo bivuga, karindwi bifite icyo bivuga, 21 bifite icyo bivuga, cyangwa 40. Benshi ntago bajya bamenya ibyo ari byo. Ushobora kwiha iminsi 7 uzengurukana iryo sengesho, watura ayo magambo yasubiramo. Ushobora kwiha iminsi 3 watura ayo magambo. Ushobora kwiha iminsi 21 watura ayo magambo. Si ngombwa ko wiyicisha inzara mu buryo butangana n'imbaraga zawe. Oya, zenguruka ugenda uko imbaraga zawe zingana, ariko ugira uwo mutwaro kuruta abandi. Ni we bibabaje, ni we bigoye, ni we birushya, ni wowe biri kuriza, ni wowe wavunitse, ni wowe uzaho bikurya, ni wowe uzaho bigukomanga. Iyo nyenyeri umwana ugasanga yavutse ari umwana mwiza w'umuhanga, ubona ko hazagira ubwenge, ariko agenda bazezenge, agenda azezengera kugeza hari n'abakuze bameze neza none ubu baracira inkonda. Ariko ukibaza ngo byagenze gute? Inyenyeri ye barayitwaye, barangije baramuguranira, umwana ahinduka uwundi. Kwa muganga bati ni muzima, turabona ari normal, ariko uramubona ibimenyetso bya aninoma.
nomo, ntabwo ari nomo, yabaye undi muntu. Ibi ni ibintu ugomba kumva. Ndi ku inyenyeri imwe, ntimushaka ko mvuga izindi. Abashaka kunyumva bazankurikirane n'ejo bundi nzabivuga, nzakomeza mbivuge. Ndashaka ko ushaka kubyumva ajya kuri Mose TV buri munsi, ntabwo uzabura ijambo rihembura ubugingo bwawe. Twebwe ntabwo tuba mu matiku n'iki, ntabwo dukora byacitse, ntabwo tujya muri views, kuko ntabwo dushaka amaramuko ngo twibagirwe ko Kristo yaduhamagariye ubutumwa bwiza. Oya, ntabwo ari icyo ngicyo cyatuzanye. Twazanywe no gushaka Yesu, kuko aho bashakira ibirayi turahazi, natwe tuzi kugerageza nk'abandi banyarwanda bose. Njya mbwira abandi bantu ngo ntabwo nzahemukira Imana, kuko ubuzima mbayemo ni nk'ubw'abandi bose, nagira ibibazo nk'abandi, ariko sinjye uri inyuma y'abandi. Rero ntabwo nzandavura kugira ngo mbeho. Oya, Yesu Kristo azamamara kubera jyewe. Iyi nyenyeri rero y'urubyaro cyangwa se y'ubwenge ku bana no gutera imbere kuri bo, bayigabaho igitero gikomeye. Umwana bakamutwara ubwenge, umwana akarara ahekenya amenyo, umwana akarara avuga, umwana ukamuryamisha neza bugacya yacuramye, umwana akabyuka akagenda. Hari n'uherutse kumbwira ngo umwana we yamusanze ku mashyiga, n'ibindi ibintu bitandukanye. Kibaza ngo bimeze gute? Ubwo urumva amashyiga wo mu cyaro, habo mu mujyi namwe murumva abana banyu uko bigenda. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo aba bakorana n'izi mbaraga mbi ntago bari mu cyaro gusa, bari no mu mujyi, ntago bari mu mijyi gusa, bari impande zose. Kandi mujye mumenya ko Satani ni ikinyembaraga gihari kirwana icyo kora Imana yatwemereye ko ubu tumurwanya azaduhunga, ngo tuzegera Imana ikatwegera. Ariko si umurwanyi mutoya, ni umurwanyi w'umunyembaraga, ndetse iyo urangaye yagutera ibibazo bikomeye. Ni nayo mpamvu nkwinginga ngo wowe unyumva, wowe uneze amatwi, wipinga. Abantu bafite ikintu cyo gupinga, abantu bafite ikintu cyo kutumva ibi bintu. Ngewe ndakubwiye ngo ntabwo ari njye Imana ikiza, ariko Imana senga irakiza. Imana senga irakiza, ndanabyizera cyane. Dufite abantu benshi bajya bavuga iyo bamaze kumva ijambo ry'Imana, benshi babyumva ku mbuga nkoranyambaga. Ariko tugere tubabwire ngo nk'uko mubona abantu benshi banyuzayo bimwe na bimwe mu bibabeshaho cyangwa se n'ibiteye isoni byabo, natwe ntituzahwema kunyuzaho ubutumwa bwiza. Upinga azapinge, usibye ko akenshi n'igihe tuza kureba tugasanga ni impano ya Satani. N'abo badupinga rimwe na rimwe turareba tugasanga yaba ari n'imibereho y'inaha, yaba ari n'ubumenyi ntabyo baturusha, ahubwo nuko nyine Satani yabateye umwuka w'ubwibone, iyo orugeye bakayigira bakayigendana. Ariko nta nubwo bizaduca intege, kuko Kristo niwe tuvuga, ni nawe tuzaguma kuvuga. Rero turifuza ko wowe unyumva umenye iki ngiki. Iyo bashaka, icya mbere bashaka ni iyo nyenyeri y'uwo mwana ngo adatera imbere. Icya mbere nuko bazi ko natera imbere nawe hari amateka azahinduka, uzaba uzanzamutse, uzaba uzamutse rwose. Ibyo ntabwo ndibuze kubishyira muri ya migani y'Abanyarwanda ngo indinda n'ebyiri, ndinda mubyeyi na ndinda mwana. Ibyo urabizi ko umubyeyi yatangira avunikira umwana, ariko akazasoza umwana nawe hari ibyo amufasha. Ariko iyo nyenyeri iyo bayitwaye umwana birangira muciye ukubiri, ukazasaza uri ntawe nikora. Nyamara wari wabyaye umwana w'umugisha, umugisha we bakawutwara mu kanya nk'ako guhumbya. Barangiza ukavuga ati se bigenze bite? Bigenze bityo nyine. Ariko abazi Imana yabo bazakomera nibarangiza bakora iby'ubutwari. Nyumva cyane rero dusengane. Namaze kukubwira ko ufata umwanya wo kuzenguruka. Simbizi niba uratangira none, sinzi niba uzatangira kuwa mbere, sinzi niba uzatangira kuwa kangahe, sinzi niba uzatangira kuryari. Orudoni ibintu byawe bishyire ku murongo, tegura ibyo bintu byawe, wihe gahunda. Kandi iyo nyenyeri uyigaruze mu izina rya Yesu. Ndakwinginze ntucike intege, nturangare. Ngufitiye inyigisho nzakomeza n'ejo bundi. Nutarangara na rimwe utazumva iki kiganiro, kandi kigahembura ubuzima bwawe. Abenshi tubana hano iyo tubivuga bagira ngo ni ibindi, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo dufite limitation, ntabwo dufite ibitugarura ku butumwa bwiza, kuko buraremereye buturusha imbaraga. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo nanjye ndamutse niyumanganyije naba ntamurikiwe n'umucyo.
uyu mucyo w'izi mbaraga zitwara umugisha n'amateka yacu cyangwa se y'abadukomokaho, bakarwanya buri kimwe cyose no mu cyerekezo wari ugiye kujyamo. Nabihishuriwe ubwo nabonaga hari abantu bari gutambwaho ibitambo, batambwaho ibitambo. Imana irambwira ngo dore aho bibanda naha. Rero ntuze kugira ngo ndi kubivuga kuko ari bya bindi by'ubwenge gusa cyangwa by'ubumenyi gusa, ahubwo harimo ishurirwa rikomeye, kandi nusengana nanjye hari ibintu byinshi Yesu azakora. Ikindi rero nkubwira ngo uburyo bwo kuvuga ubutumwa buri lokali, bino twinjira mu nsengero, bino duhurira mu rugo cyangwa mu byumba, biri kugenda bigira imbaraga nyinshi zibimenagura, ku buryo nudakangukira kwimenyereza kumva ijambo ry'Imana muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga. Reka nkubwize ukuri, ntabwo ari njye Imana ibikora, ariko uzatakara, uzasigara inyuma kandi bikugore. Rero nkubwire ngo iyo nyenyeri y'umwana barayitwara, umwana ugasanga yabaye uwundi, umwana ugasanga yabaye sarigoma, umwana wumviraga yabaye uwundi, umwana ugasanga ndekareka, umwana iwabo batanywe inzoga ugasanga arara mu kabari, umwana wubahaga guhera ku muto n'umukuru ugasanga yabaye uwundi, umwana ugasanga yarajunjamye aba mu nzu atavuga, umwana ugasanga aba mu cyumba cya wenyine arikingirana, umwana ugasanga ntakeneye ko hari umuntu winjira mu buzima bwe, even n'ababyeyi bamubyaye ntashaka ko bagira icyo bamenya. Umva, izo zose ni imbaraga ziba zisirikira kandi zigamije kugira ngo zikubabaze zishingiye kuri wa mwana. Ntuze kugira ngo batware umwana muto gusa, batwara n'abakuru, batwara abasore bari bamaze kuba abasore, batwara abakobwa bari bamaze kuba inkumi. Ugasanga umukobwa yararomoye yabaye indaya kandi yarakuze ari umwana wigengesera, ugasanga umuhungu yabaye uwundi, umwana ugasanga avukira mu rugo rutagize ikintu na kimwe, rukennye, ariko umwana ugasanga ni umunywantayi wa nyuma, agahora yidoroga. Ntabwo ibintu bidoroga ntabwo ari itabi gusa, hari n'ibindi, hari n'ibyo bita za mugo bitera inshinge, hari za kokayine, hari ibiki, kandi ntako byaba ari ababyeyi utagize, yewe na leta yabihagurukijemo imbaraga nyinshi. Umva, ni kimwe mu byaha inahani rikakatira abantu imyaka myinshi ngo abantu babitinye, ariko baranga bakarengaho. Ibyo ni iki? Ndakubwira ngo hari imbaraga ziri mu mategeko, hari n'imbaraga ziri mu kanwa kawe, ariko hejuru y'izo mbaraga hari imbaraga z'umuremyi, umuremyi wongera agatunganya. Imana igaruka ku muntu. Niko Yeremiya yavuze ngo nzakugarukaho wa mwari wa Isirayeli we, uzongera gusohokera mu mbyino n'amashako, mu mbyino z'abanezerewe, ngo uzasohokana ishako n'imbyino z'abanezerewe. Imana irashaka ko igaruka ku buzima bwawe no ku bw'abana bawe. Yego, ibyo rero umfashe dusengane, hanyuma njye nawe tubane. Mwami Yesu Kristo, ndagushimiye kuri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwera no gukiranuka, uri Imana iri hejuru ya byose. Nsengeye cyane uwumvishira ijambo wese ko agiye kumenya cyane uburyo agiye kuzenguruka guhera ku munsi wa mbere, agakora iminsi 3 cyangwa 7 cyangwa 12 cyangwa 21 cyangwa agakora iminsi 40. Bizaterwa nuko yumva afite imbaraga, azenguruka bucece, asenga yashoboye. Sengeye cyane buri wese uzabikora ngo azabone impinduka, bizahinduke, azagaruza ubuzima, azagaruza umugisha batwaye ku rubyaro rwe, azagaruza umugisha batwaye mu izina rya Yesu Kristo. Uru rubyaro ruhigwa rwari kuzagera kure, ariko menaguye imbaraga za ruhigaga. Uyu mwana nagere kure, uyu mwana turamubohoye, uyu mwana muto cyangwa mukuru, uyu mwana w'umusore cyangwa w'umukobwa, uyu mwana wagiye mu ishuri warirangije cyangwa ukiririmo, uyu mwana ukivuka cyangwa ugiye kujya mu ishuri, uyu mwana namusengeye, nirukanye buri gitero cyose na buri imbaraga imuhiga, kugira ngo guhera none nyenyeri y'ubuzima bwe uyigarure mu izina rya Yesu. Urakoze kumva gusenga kandi kubanye natwe, cyoro n'ikibi cyane none iteka ryose mu izina rya Yesu.
amen. Reka mbabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka kandi mukomeze mubane natwe n'ukuri. Imana ibahe umugisha. Wowe utari wakora subscribe, like, share na comment ubikore, hanyuma mujye mutubwira uko mubyumva, dukomeze tuganire kandi uko muzagenda mutwereka ko muri kumwe natwe niko turushaho gushaka icyatuma abera b'Imana babohoka. Muhumure, Satani nubwo ari umunyembaraga ariko si umuneshi. Kristo wabambwe akazuka niwe murwanyi kandi niwe muneshi wacu. Imana ibahe umugisha, turi kumwe. Reka mbabwire ngo shalom shalom, ubundi Uwiteka bishimire. Ni ukuri buri wese asangize mugenzi we iki kiganiro, iri jambo ry'Imana nese n'irizi mpuguro n'irihishurirwa rigere kuri benshi, nabo bashe gusengera abana babo, buri wese amenye urugamba yarwana narwo. Imana ibahe umugisha, turakunda cyane. Shalom shalom.